Niho match ziri bube kabisa, ziraba ari umuriro. Harakina Barca na Rusaka Yesu we! Kabisa ukuntu bimeze. Mva we sha Steven, we hano vuba. Ayarya n'aya. Pfukama aho ngaho. Bimeze bite kutarimo guteka vuba kandi hano? Mwese bose uri ngaho upfukame kandi ibintu byose nabirangije guteka, natetse. No, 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 no. Ushobora no guhemba y'ubuntu kweli. Funke! Nicyo cyatuma wambara inkweto wajya ujyanye amata kuri daya. My God! Wow! Intebe uzitere neza, ukorope muri salo, uhanagura ariya amatapi, abashyitsi bagiye kuza. Gira vuba vuba. Ntari bose. Ese urabizi? Ntabwo mbizi. Ese urabizi we? Ese urabizi? Ntabwo mbizi. Ese urabizi we? Ese urabizi? Ntabwo mbizi. Ese urabizi we? Ese urabizi ko kwamamara bidasaba kuba uki Mushiki wawe yateranyije abajama ku iseta. Yagiye kwa bosi. Kandi kwa bosi njyewe namutije ikintu kajya kumukoza isoni. Mvuye kuzinduka rubika kugurubanza ruhora rwisubiramo mu mutima wanjye kuko wanyimye amatwi. Wari umeze ute mani? Ariko nkuri bosi, ariko kutahagara nta bibi ryawe rwose. Aya hafi y'intebe njyewe ntabwo ndi kereka ihene niyo yicara. Wapi wapi none se bose uri we bosi ariko? Njye bosi. Eh? None se mani ujya wese ujya kuba bosi ujya ni ukugira inda nini, ntabwo ari ukugira inda nini. Reka nkwereke. No, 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 no. Kuba bosi ntabwo ari ukugira inda nini. Wenda wizi ndawe ugenda wakita bosi ariko kugira ngo ufite inda nini, ntabwo ari ukuvuga ngo uri bosi, ntabwo ari ukuvuga ngo uri bosi. Ntabwo najya ngo ngabye pe. Reka nkwereke. Uzi nanjye ako nanjye kuba bosi bya mbere nagera nkagura ibitunguru bya 400, nanjye nkabigindi gatuma nanjye nkabakunda. Nawe niko mwana arakabya ngo ni bosi, wabona bamutije. Reka ngo ibyo nyereka nkwereke ya wa musore wanjye we. Ngo numva urutwa n'amagambo. Yambaye inkweto wagira ngo agiye kuri daya. Reba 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 kano gasura wagira ngo yambaye. Reka nkwereke musore wanjye. Reka nkwereke wowe, reka nkwereke na kano kanya wajya kubona iriko turari ariko atataye n'iryawe. Komera shaka, komera kano petisha. Ariko ubundi iyo wibaza washyizemo nyakubahwa yawe utanazi ikote ryanjye, wibaza iki? Kuramo mbisi ubona hasigayemo inda yawe. Kuramo, kuramo, tega mbane ukuremo n'umukandara. Tega meza taci yanjye, ino taci niyo naguze. Ariko meza we, meza. Yaravuga. Taci niyo nagutijije. Meza we, meza. Wasizemo rega nyakubahwa, wicaye ngo uri bosi, uri bosi si mu Mani meza. Tega. Ngo ni bosi, ngo ni bosi, ngo ni No, bosi, no, ngo ni no, bosi. no. Oya, nange kabiri kuri ngo ni bosi. Nange kabiri. Byonyine nankwereka. Abafana muri uyu mukandara wo. Abafana muri uyu mukandara. Nizo nkweto ubu. Oya, wabanye ndawukomesha. Ndawukomesha. Oya, ndawukomesha. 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 Reka nkwereke. Narindi bosi none nsigaye meze nk'icyobo cyacitse umutwe. Reka nze nikoze mu nzego. No, no, no. Ni cya cyamamare cyanyu cyitwa In7 Comedy. Abantu baba bakunze video zacu, wakanda In7 ukandika ugasiga akanya ukandika comedy ukama sub, icyo gihe mba ngushimye. Niyanare batinya banyita Sidisiberi. Niba ukunze ibihangano byacu kora subscribe urebe comedy zacu, ni nziza cyane bishimishije, ni iza In7. Mwana njye ni cya cyamamare banyita icyamamare Steven. Nimba wakunze video zacu. Wakora subscribe kugira ngo tuzabone indi ntambwe yo gukora izindi video. Aho ngaho nagushima rwose, tukitwikira tukimanukira.